Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'urupfu rw'umugabo waruzwi ku kazina ka Murundi. Basanze umurambo we mu cyuzi giherereye ahazwi nko mu gakinjiro. Umwe mu basaza babonye iby'uyu murambo ndetse bari basanzwe bazi uyu mugabo ku kazina ka Murundi, we na bagenzi be umva uko babidutangarije. Muri rusange tumuze muri karitsiye dutuyemo, aba tumuze ku gataje arariragaho, tukaba twari tumuze ku izina rya Murundi. Urupfu rwe tumenye nka saa mbiri, kuko genda umenye nka saa mbiri ntambagira hano nshaka kwigira ku Kacyiru. Ngeze hano twita kwa generali usanga ati hari umuntu waguye biciye hariya mu cyuzi. Noneho turavuga ati tuko two kunyuraho tujye kureba dufata amakuru neza tumenye n'uwo ari we. Umutekano waho nabonaga nta kibazo, sinzi uko byagenze, niko dutunguwe n'ibi tubonye. Ndumenye none nta mukanya nari ndi guhinga epfo kuri kaburimbo. Twabimenye mu kanya nyuma mu masaha mbere. Oya, abantu basanze nyine muri karitsiye bari kubivuga. Noneho nyine natwe tugira amatsiko tuza kureba usanga umuntu nyine ari mu manza. Dusanzwe tumuzi kubera ko ni umuntu nyine wo muri karitsiye. Ndagukora ibiraka, atwaza abantu, yoza amamodoka. Nuko tumuzi. Njyewe nkurikije uko nabyumvise, numvise bavuga ko ashobora kuba ngo hari abantu basangiye. Aba baturage bahamya ko uyu nyakwigendera bishoboke kuba yaba yishwe anizwe nk'uko babigarukaho. Nk'umuntu ukuze, nk'umuntu wakunze kuburira abantu hano, sinarangiza ntakigarutseho. Barabazi uko yanywaga banywa nzoga, bazi n'umuhungu basangiraga, kuko hari abo bagiye kumugenzura ngo bamufate amakuru neza. Batohoze kuko ngo yambukanye nabo babana hano muri iyi karitsiye ya Kabuhundi ya kabiri, baza hano muri Kadubugo. Vuguziga Sharire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya. Ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'aya makuru koko babimenye, ariko akiri gukorwa iperereza ngo hamenyekane icyaba cyahitanye nyakwigendera. Tegereje icyo inzego z'umutekano zatutangariza ngo tumenye kiriya muntu yaba yazize. Ubwo BTN TV yahavaga, inzego zibishinzwe zari zijyanye uyu murambo wa nyakwigendera ahabugenewe ngo bakore iperereza, basuzume neza, bamenye icyaba cyishe uyu mugabo waruzwi ku kazina ka Murundi. Ngendije Hami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. N'abaturage batuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata bavuga ko ku isaha saa sita z'amanywa batunguwe no kubona umugore wo mu kigero cy'imyaka 45 agambirira kwiyahura muri iyi ruhurura yerekeza amazi muri Nyabugogo iherereye mu isantere ya Kanyonyomba. Bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Nyamugari mu mudugudu w'Ibirembo bavuga ko uyu mugore uzwi ku mazina ya Mukamariya asanzwe akora umwuga w'uburaya, wenda iki gitekerezo cyo kwiyahura nubwo kitamuhiriye yaba yagitewe no kuba yari yanyweye inzoga z'umurengero. Bamwe mu baturage twaganiye umva uko babitangarije BTN TV. Ni ukuvuga ngo uriya ni umudamu ukuze, ariko kubera ko babanyweye ibintu bitandukanye bitewe n'imico yo kutiyubaha, hari ukutiyubaha uwiha agaciro. Urumva rero iyo banywa ibintu bitandukanye hari igihe bimujyana mu zindi gahunda. Yitwa Mukamarayika, ayo mazina ye afite nk'imyaka 43 hagati ya 43 na 45. Oya, yamanutse neza ajyayo hariya, ni nanjye wamuzamuyemo n'abandi bamama nka batatu. Sinzi yava ngo afite agahinda ngo umugabo yarapfuye, ariko gupfusha umugabo ntabwo ari byo byatuma ujya muri ruhurura. Igihe indaya ziba zifite ibibazo by'ubusazi kubera abantu bibye cyangwa bagize gute bakayibaruga, akaza akareba nka hano akagira ngo hari mu marembo agahita yihirikamo. Ikigaragara cyose ni ko atananywereye muri izi kabari ziba hano, yaje yahita yiroha, kandi naho yakukiye amenyo yahirimyemo ahita ubu ni ubwa kabiri. N'ubu sazi ni abamurogesheje, none se ko atanyweye inzoga wenda yasinze. We yaje ajya hari ashaka kumanukamo baramukurura bamugarura haruguru, bamwita Mukamarayika. None akarwana asubiramo barongera baramugarura, babonye ko byanze baramwihorera, nibwo ahise amanuka ajyamo hariya. Ni ubusinzi ndabona
nukuba wenda yari yanyoye. Kuko iyo ataza kuba yanyoye ntabwo yari gufata icyemezo cyo kuvuga ngo agiye kwiyahuramo hariya. Uko yanamanutse neza yimanura ahangaha ageramo hasi hariya agezemo ararambarara tubwo ndiyahuye ngo twabanje no kumutangirira ahangaha. Ubwo ngubwo abantu nibwo bageraga ahangaha bati umuntu se yiyahura amanutse neza baragenda bamukuramo baramuzamura bamushyira hariya hepfo. Njye ndabona ari ukuba yanyoye nta kindi. Ndumva hari ukuntu wenda byaye ubundi ni ukuvuga ngo indaya itanyoye inzoga ntabwo yaba ari indaya. Indaya yanyweye yasinze sibyo, maze gusinda iraza igwamo hano muri ruhurura nta muntu amuhiritsemo. Yajyanywe yijyanemo ariko abantu bakoze ubutabazi abaturarwanda n'ubusinzi n'ubuyobe kuko n'umukuru w'umudugudu hano yabikubwira n'ubushize ubwa mbere bamukuye muri Nyabugogo. Igeze ku kamenya abiri ajya muri Nyabugogo abaza umudugudu amuvanamo n'izindi nzego z'umutekano. Ni umuntu wari ufite nko mu mutwe ameze nk'arimo ikibazo watuzuye neza. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyamugari ntibyadukundira, ibyo duteye guhita tuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata nabyo ntibyadukundira, tumwandikira n'ubutumwa bugufi nabwo kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru aratagira icyo adusubiza. Ni mu gihe abaturage bavuga ko uyu Mukamariya usanzwe ukora akazi k'uburaya atari ubwa mbere agambiriye kwiyahura ngo dore ko n'ubwa mbere yiyahuye muri uyu mukoki agakuka amenyo. Hari ibyo aba baturage baboneraho kuvuga ko izi ndaya zikunze kugaragara muri iyi santere y'Akanyunyumba zagakwiye kuba zigabanuka. Ku cyifuzo cy'aba baturage ntibahwema kuvuga ko hagakwiye kuba hagirwa igikorwa vuba na bwangu ngo dore ko indaya zikomeje kuba nyinshi muri iyi santere y'Akanyunyumba ngo zidahwema no kurara ziteragura amabuye ku mazu yabo aho badahwema no kurwana ku ijoro abaryamye ntibagoheke. Njye ndi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, i Kigali ku ndaya yagambiriye kwiyahura. Ufite ikibazo cy'amazi? Twabuze amazi yo gukoresha n'amazi yo kunywa. Ho ntabwo dufite aho tuvoma, tuvoma muri uriya mugezi wabonye hariya hepfo. Aba ni abaturage batuye mu mudugudu wa Musamo, ni mu karere ka Ruhango. Aba baturage bavuga yuko ngo babangamiwe cyane no kuba batagira amazi meza. Kandi ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake gikora mu karere ka Ruhango cyarabemereye amazi maze ngo bagacukura imirima yabo. Aho ngo haje gushyirwamo itiyo yazanaga amazi mu duce batuyemo ariko ngo hashize imyaka irenga ibiri aba baturage aya mazi batarayahabwa bakibaza impamvu banyujije itiyo mu mirima yabo nyamara ntibabashe kubaha amazi cyangwa se ngo babashe no kubaha ivomero rusange. Ibikomeje ngo gushyira ubuzima bwabo mu kaga bitewe no gukoresha amazi mabi. Yagahari hano ku rusengero amaki amatiyo y'amazi batera nkunga bigeze kuza maze bafatira hagaye hejuru ku mpinga bagacukura bashyiramo amatiyo baraza bageza hano ku rusengero bavuga ko bazagaruka kubaka ivomero none ntabwo bagarutse. Hariya harimo amatiyo imirima y'abaturage bayashyizemo twibwira ko turi hafi kuyabona ariko ahantu byaheze ntabwo tuzi ahantu aho bipfira. Ingaruka zirahari nk'ubu ngubu nk'abana baba bakeneye kunywa amazi meza ndetse n'abantu bakuru bashaje abo ngabo bagiraho ingaruka byihuse cyane. Noneho rero no guhora ushaka kuyateka abazi kuyateka siko nk'abakecuru kuyateka birabananira ahenshi na henshi wenda twebwe wenda kuyaza no kuyacanira byakorohera ariko nk'abantu bakuru usanga bigombye kubagora cyane. Bavuga ko ngo kuri ubu bitewe no gukoresha amazi mabi byarabagizeho ingaruka zikomeye cyane ngaho usanga aba baturage bajya kuvoma amazi yo mu migende ari mu bishanga ubundi ngo aya mazi bakayakoresha rimwe na rimwe ngo bakanayanywa. Ibyo bavuga yuko ngo bitewe no kunywa amazi bahozwa kwa muganga no kurwara inzoka za buri kanya kubera kunywa amazi mabi. Barayateka tubashe nko kuyateka nyine abantu bose ntabwo bagira imyumvire imwe abayanyweraho abayateka ariko ukabona nyine ko ingaruka zihari kubera abantu barwaye inzoka. So twavuga ngo ingaruka zitugeraho ni izihe? Izi ngaruka zo kunywa ikiziba nawe urakizi n'ubundi nizangorane zacu buri wese ngo arirwariza agaca ngo akayacanira yenda hano dutuye mu bantu b'abadivantiste bakeneye kunywa amazi meza twebwe rubanda rugufi ubundi turanarwaragurika twajya kwa muganga nyine bikatugora.
abana bacu barwara inzoka natwe ubwacu nta buzima bwiza tugira. Aba baturage kugira ngo babashe kubona amazi meza bibasaba kwambuka bajya gushakisha amazi mu kandi karere ka Nyanza, ibituma ngo bakora urugendo runini cyane, ariko ngo benshi mota bishoboye n'ubundi birangira ngo binywere ya yandi yo mu bishanga. Usanga kenshi na kenshi hari n'abaturage ngo bari no kuyafuramo, bakavuga ko ngo ntako batagize bitabaza iki kigo gishinzwe gukwirakwiza amazi mu karere ka Ruhango ngo kibafashe gifungure aya matiyo babazaniye mu mudugudu babaha amazi. None ngo imyaka irenze ari ibiri iki kigo kitarabaha amazi meza. Abajya kwambuka bakavoma muri Nyanza kuri iriya rubena yaho nuko bafite ubushobozi bw'amafaranga. Nimba njyewe ndi gukorera 1,200 n'abakima bagononwa, ubwo se nabona amazi ubundi nkoreye ikiro cy'ibishyimbo. Ikiro cy'ibishyimbo ndemera ya mazi nkayanywa nkagoka, urumva? Ariko shima n'Imana no kuba meze ukungu kumvuga ngo domiri ndasa neza. Ni Imana rwose itubeshejeho. Tuvoma mu muvuguto hepfo amazi ashoka. Iyo dushaka nk'amazi yo kunywa tujya hakurya mu karere ka Nyanza ku robine ihari. Hano mu karere ka Ruhango tukajya kuvoma muri Nyanza. Mu byifuzo byabo bifuza ko umuyobozi wabo w'akarere ka Ruhango yabafasha maze akabaha amazi meza bakagira ubuzima bwiza nk'abandi, ngo bakarekera gukomeza kunywa amazi y'ibiziba bajya kuvoma mu bishanga. Icyo twabatuma ni uko mwatubaza impamvu tutagira amazi, tutagira ubuvomero rusange abaturage bashaka kuvoma amazi meza. Iyo Ruhango cye twebwe twayumva gute natwe turi mu kinamba mutubonera amazi meza nyine? Ivomo rikeye nkuko hano ku bari hashyize nirihagarare neza nkuko handi hose agiye haba. Ngo nyine mudukore ubuvugizi tukaba twabona amazi meze yo kunywa amudufashije abayobozi nyine. Nuko mutugiriye neza badukore ubuvugizi bakaduha amazi tukajya tunywa amazi meza. Ibi byaje gutuma umunyamakuru wa BTN TV ajya kureba umuyobozi w'ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi mu karere ka Ruhango Bwana Kweri Richard, maze tumubaza nimba ari cyo bagiye gufasha aba baturage kugira ngo bashe kubona amazi meza. Uyu muyobozi yasobanuye ko ngo iki kibazo batari bakizi, ariko ngo aho bakimenyeye aba baturage ngo mu gihe cya vuba baraza kuba bafite amazi meza. Aba baturage ubwo tubimenye tugiye kubegera kuri mobilisation, hanyuma nabo bafata amazi kuko umuyobozi warahageze kandi warabegerejwe. Ubwo tugiye kugerageza tubegere tubashishikarize gufata amazi bajyane mu ngo zabo, ndetse n'ibigaragara wenda ko ubushobozi budahagije tube twabubakira n'ivomo rusange aho bashobora kujya kuvoma bishyuye ku giceri. Hakunze kumvikana mu itangazamakuru bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Ruhango bataka ikibazo cyo kutagira amazi meza, aho bavuga yuko ngo benshi bakunze gukoresha amazi iyo mu bishanga. Igipimo kigaragaza ko abaturage batuye mu karere ka Ruhango abagera kuri 65% aribo bafite amazi meza. Muri aka gace abaturage batunga agatoki iki kigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amazi WASAC gikorera muri aka karere ka Ruhango kuba cyaranyujije amatiyo mu mirima yabo, ndetse amatiyo akaba arimo n'amazi, ariko abaturage bahaturiye bo bakaba nta mazi bafite bagikomeje kunywa amazi iyo mu bishanga. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahandi ndi mu kagari ka Musamo, ndi mu mudugudu wa Musamo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.